Ndashimye sabato nziza kuri mwese, ndabasuhuje. Reka dushimire Imana yuko yakomeje kubana natwe muri uyu munsi, yakomeje kuduhagarikira mu buntu bwayo n'imbabazi zayo. Ndayishimira Imana ihabwa icyubahiro. Ndanashima Imana ku bw'amashimwe atambutse. Nta kintu gikomeye nko kuba umuntu icyo abonye amenya ko giturutse ku Mana. Hari ubwo rimwe na rimwe abantu bajya bavuga bati se gushimira Imana ngo uracyariho, abandi baragiye. So ariko ni byiza gushimira Imana no kumenya yuko ari Imana yabikoze. Abantu bamwe bajya babigiraho imyumvire itandukanye, ariko ni byiza cyane gushima Imana, kuko tubona yuko no muri ijambo ry'Imana muri Bibiliya harimo benshi bagiye bashimira Imana ibyo ngibyo. Abana b'Imana rero barakoze mu gutambutsa amashimwe yabo, kandi nzi neza yuko ayo mashimwe agenda afasha kandi agakomeza benshi. Iminsi yashize, ni icyumweru gishize, nagiye ahantu aho mvuka, nubwo mu cyaro, nagiye mfite numva ntameze neza. Hari igihe kijya kigera umuntu wese akagira ibihe bimugora, ibihe bikugora cyane mu mitekerereze ndetse n'ubundi buryo butandukanye umuntu ariko ku buryo yumva kumva umutima aremerewe kandi akumva ari mu bihe bigoranye cyane. Nta kintu cyankomeje, nubwo njye numvaga nkumva ndi mu bihe bikomeye, ndi mu bihe bigoye, ibihe bimeze nka bimwe Eliya yagezemo ubwo yigunze akigunga wenyine, aho abandi bantu batabashaga kuba bareba ikiri kubera mu mutima wa Eliya, kuko Imana yari yamutwaye aho ngaho. Ariko igihe yari wenyine yagize ibyo abwira Imana, arayibwira ati ntabwo nduta abandi, waretse ngapfa ngasanga ba sogokuruza kuko ntabaruta ubwiza. Ibyo ni byo yabashaga kuvugana n'Imana mu mutima wiwe, ntibigire undi muntu wabibona. Mu gihe kwa Ahabu ndetse n'andi mu Bisirayeli muri rubanda bari bazi yuko Eliya akomeye kubwo ibyo yari yakoze n'umurimo yari yakoze ukomeye, ariko mu mutima we hagati yiwe n'Imana bari bafitanye amabanga akomeye, kugeza igihe mu mitekerereze ya Eliya areba akabona yuko icyo ari kumubera cyiza, icyo yahitamo, icyo yasaba Imana, ariko yakwipfira akavaho. Ibihe bijya bigera rero n'abitwa ko bakomeye kuruta abandi benshi nganira nabo, yuko igihe kigera umuntu akagera mu gihe kimeze nk'ari igihe cy'ubwihebe, igihe kimukomereye mu buzima, kugeza igihe nawe abasha kuba yasaba nk'icyo. Si byo nshaka kugarukaho cyane, ahubwo ndavuga uburyo abana b'Imana benshi nagiye ndaho, umuntu yakubwiraga kubwira ibyo Imana yamukoreye akarangiza akubwira ngo nabonye Imana ibona nkubone. Atari uko ibyanjye byakemutse, ari uko byibuze iby'abandi yaremye ishimwe mu mitima y'abo bana b'Imana. Nashimye Imana rero cyane, nshimye Imana ku bw'ibyo yakoreye abandi, kandi nzi neza yuko nanjye ibyo yaba inkorera byose, ndetse n'ubwo byari bibabaje umutima wanjye, ariko biba ari byiza. Ndashimira rero abavandimwe babashije gutambutsa amashimwe yabo, kandi Imana yo yabibonye kundusha, yabibonye no kuruta undi wese uri aha ngaha, kuko Imana yarebye uwo mutima utambutse ishimwe rikomeye, umutima ufite ishimwe, ni ikintu Imana yishimira. Ndetse n'ubasha kuba atavuze ngo abitugaragarize, ndakwinginze gira ishimwe mu mutima, washimira Imana. Imana ihabwa icyubahiro. Ntabwo ari twe twenyine dushimira Imana mu ruhame tuvuga, ndetse n'umwami Dawidi igihe cyarageze kwiyumanganya biramunanira. Ndagira ngo dusome muri Zaburi mu rwa kabiri rwa Samweli, mu gitabo cya kabiri cya Samweli, igice cya karindwi, umurongo wa 18. Ngo ni isengesho rya Dawidi yasenze Imana. Ni isengesho yatuye imbere y'Abisirayeli bose muri rusange. Ku murongo wa 18 aravuga ngo, umwami Dawidi ahera ko arinjira, yicara imbere y'Uwiteka aravuga ati, nkanjye ndinde nyagasani, Mana, kandi inzu yanjye ni iki nkanjye ko undinda ukarinda ungeza aha. Dawidi yarebye ibyabayeho mu mateka yiwe, areba kugomera Imana yagize n'uburyo yishe amategeko y'Imana n'icyaha cye n'uburyo Imana yakimubabariye, areba inzira zose yanyuzemo, arangira aravuga ngo nkanjye ndinde.
yarirebye we nk'umuntu yiburira agaciro, ariko atangazwa n'uko ijuru ryo atari uko rimubona, ahubwo ryamubonye nk'ukwiriye uburinzi bw'Imana. Aravuga ati, ndinde ko nkanjye kuba undinda ukarinda ungeze aha ngaha, inzu yanjye ni iki? Atangira avuga ngo, ariko ibyo kuri wowe ntibikomeye, nyagasani Imana, none uvuze no ku by'inzu y'umugaragu wawe uko bizamera igihe kirekire kigiye kuza, nabyo bibaye nk'itegeko mu bantu, nyagasani Imana. Imana imuhishura n'uko bizagenda ku muryango we n'uburyo Salomo azaza akaba ari umukurikira akamusimbura ku ngoma. Dawidi arangije aravuga ngo ibyo nabyo byose urabivuze, arangije ashimira avuga ngo ibyo bibaye nk'itegeko mu bantu bose, ntawe ubasha kuvuguruza icyo ngicyo uvuze. Kandi si Dawidi yakubwira iki kindi? Kuza umugaragu wawe Imana nyagasani, kubw'ijambo ryawe wakoze ibyo byose bikomeye nk'uko umutima wawe wibwiye, kugira ngo ubimenyeshe umugaragu wawe. Nicyo ubereye ukomeye, Uwiteka Mana, kuko nta uhwanye nawe, kandi nta yindi Mana iriho keretse wowe. Nk'ibyo twumvishije amatwi yacu ibyo byose. Imana ishimwe rero yuko natwe tuzi neza yuko iyo mirimo yose myiza iba yaturutse ku Mana. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro kubw'ibyo ngibyo yabakoreye, ndetse nanjye yankoreye, ndetse yakoreye n'abandi benshi. Kandi ishimwe yuko ishimwe gutambutsa ishimwe ry'abana b'Imana binyuze mu kuvuga. Imana ihabwa icyubahiro cyane. Kandi uko byagenda kose iba yiteguye no gukora n'ibindi biri imbere. Ndabizi neza kandi ndabyizeye yuko abatambutsa iryo shimwe bakarishimira Imana, Imana nayo itabura gusohoza n'ibindi byose bayisenga bayisaba. Reka rero nkomeze kubashimira yuko twakomeje kubana muri uyu munsi, umunsi wo kugira ngo tubane n'Imana, tuyiramye, tuyishimire, tuyisabe, kandi umunsi wo kugira ngo tujye hafi yayo ku birenge by'Imana, nirangiza itwigishe. Ndayishimira ku ijambo ryayo yakomeje gutambutsa imbwira, haba njyewe ndetse namwe mwese, Imana ihabwe icyubahiro. Ntabwo nari nzi yuko umunsi w'ejo nari kwigisha n'uyu munsi, ndetse kuko numvaga bitari buze kunkundira. Ijoro ryari ryabanje nibwo barampamagaye nka kangahe ndi mu kazi, barambura, igihe kigeze bandika mesaje bambwira yuko umubyeyi wanjye bibaye ngombwa yuko bagiye kumutwara muri ambulance kuko yarembye cyane. Nari navuye mu cyumweru cyashize mbona afite intege nkeya, mvayo mfite ubwoba mvuga nti ese biragenda bite, bizamugendekera bite? Rero mu gusoza umwaka abantu hari nubwo bumva bakavuga bati gusoza umwaka hari uburyo umwaka usoza, basozanya n'ibyawo nyine nk'uko twese tubizi. Numvishe muri iryo joro ngize ubwoba ntigeze ngira, numva ngize ikibazo uburyo bukomeye. Ndavuga nti uko byagenda kose abasha kuba Imana wabishimye yuko no gutaha abasha gutaha. So numvishe umutima wanjye bigoye kubyakira, mpamagara umuvandimwe umwe Elise kugira ngo mbwire yuko gahunda ihindutse, kuko numvaga yuko ndi bubyuke ngenda no mu kazi nkabandikira kuko ntari buze kuboneka. Mpamagaye ntiyayifata, adafashe telefone ndongera ubwa kabiri ntiyayifata. Ndavuga nuko byagenda kose Imana ni uko yabishimye kandi ifiteho umugambi w'uko ijambo ryayo rigomba gutambuka kandi binyuze muri njyewe. Icyo nakoze cyo koze naramuhamagaye muhamagara numva umutima nkomeye, magara se abasha kuvuga ntibyahita bikunda, ariko igihe yashoboreye kuvuga ni umubyeyi mama. Ubwo ndangije ndamuvugisha ndamubwira nti uko byagenda kose Imana niyo izi byose, Imana niyo yabanye nawe, ibyo tubwira nk'ubuhamya bw'ibyagiye bikubaho kuva kera ukiri umukobwa, usenga Imana, ubana n'Imana, kandi kugera n'uyu munsi Imana yayifashe nk'ubuhungiro bwawe, Imana yayifashe nk'aho ikubereye byose. Uko byagenda kose, haba mu buzima, haba kubaho, haba gupfa, nzi neza yuko uri ubasha kwegera Imana bigakunda. Uri ubasha kuvugisha Imana ukayivugisha nk'uko umuntu avugisha inshuti yiwe. Uvugane n'Imana rero. Ntacyo mbasha kuba nakora, ibyo Imana yashima bibe. Cyokoze wegere Imana. Uvugane n'Imana kugira ngo uko byagenda kose, ibyaba byose, uba uri kumwe n'Imana. Kandi nzi neza yuko nshimira Imana yuko icyo ngicyo yakiguhaye. Rero ndashimira Imana yuko n'uyu munsi kiriho, agikomeye,
ntabwo umuntu aba yamenya ngo ibizaba mu nyuma ni ibihe, ntabwo aba yamenya ngo ibizaba ejo ni ibihe, ariko icyaba cyose nzi yuko Imana inkunda, kandi nzi yuko Imana imukunda, nzi yuko Imana ajya imukomeza igihe cyose, tuba tukiri abana ajya atubwira ibitangaza no gukomera kw'Imana, kandi akagenda twegereza Imana cyane, nawe yegera Imana, kaba mpamye ntashidikanya yuko uko byagenda kose ari ubi wabikije Kristo akamubitsa ubugingo bwiwe bukashanwe na Kristo mu Mana. So icyo rero gishimira Imana muri uyu mwanya yuko akomeye nubwo arwaye ahari. Ndabishimira Imana muri make muri rusange. Imana ishimwe ku bw'ibyo ngibyo. Ibindi byose Imana ibasha gushima gukora ni ibiri mu bubasha bwayo, mu bushake bwayo, ndetse no mu rukundo rwayo. Ndumva rero iryo shimwe nanjye nashimye ko naritambutsa imbere y'Imana. Imana ihabwa icyubahiro. Tugiye gukomeza kwigana n'ubundi tumeze nk'aho dukomereza aho twagarukiye. Twize neza muri iyi minsi tumaranye yuko nta kindi kibasha kuba cyafasha ngo gikize umuntu wese uretse igitambo cya Kristo, amaraso ya Kristo. Kristo ni we kwisungwa kugira ngo haba umuntu akiriho ndetse n'igihe abasha gupfa azapfe apfiriye muri Kristo Yesu. Kubera iki? Igihe tuzaba tuzutse nta kindi kintu kizatsindisha umuntu cyangwa se ngo kimutsindishirize uretse amaraso ya Kristo, uretse igitambo cy'i Kaluvari. Nicyo kwisunga igihe cyose umuntu akiriho, kuko igihe nikigera n'umuzuko ukabaho, muri uwo muzuko nta kindi umuntu azabona ko gikwiriye kwishingwa uretse igitambo cya Kristo. Ndashima Kristo waje mu isi, ndashima Kristo wapfiriye mu isi, ko yatekereje yuko umunyabyaha nkanjye, umunyabyaha nkawe, igihe kizagera tukabona neza yuko ibyaha byacu ari umutwaro uturemerera tutashobora kuba twagira ikindi kiwudutura. Akabona yuko igihe kizagera tugahagarara imbere y'urubanza, kugeza igihe umuntu yumva kumva urubanza ruramutsinze, urubanza rw'ibyaha, agakenera ubasha kumukiza. Kristo abitekereza tutarabaho, abitekereza tutabimusabye, igihe gikwiye gisohoye, arazemera kubambwa kugira ngo nijye munyabyaha, nawe umunyabyaha, ninkenera imbabazi z'Imana, zatange imbabazi z'Imana zihari kandi zararenganyijwe kera. Imana ishimwe yuko yaduhaye umwana wayo kugira umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho. Nshimira umusaraba rero, ndashimira Kristo, ndashimira igitambo cy'i Karuvari, ku buryo umuntu atabasha kuba yabyumva, ariko buri muntu wese wagira umugisha ku Mana w'uko igihe cyageze akabungana ibyaha abona adashobora kuba yagira aho yabitwara, nyamara yabigeza ku birenge bya Kristo, Kristo akamubabarira, uwo nawe abasha gufatanya nanjye gushimira Imana. Imana ihabwa icyubahiro. Dukomeje kwiga dushimira Kristo, ariko nanone tutirengagiza yuko igihe kiri hafi kugira Kristo ahaguruke mu buturo bwera. Uyu munsi Kristo arahera cyane, aho abamusanga bose yiteguye kubakira, afite ibiganza by'imbabazi. Niwe muntu ubabarira kuruta undi muntu wese waba warigeze kubabarira. Reka mbereke, abantu bose bo ku isi igihe kiragera ku buryo nubwo bitaba ibintu bikomeje, ariko hari ubwo umukorera ikintu, icyo kintu umukoreye mu gihe runaka kitarashira, ukaba utamusaba imbabazi mu isaha imwe ngo aziguhe, mu masaha abiri ngo aziguhe, ukaba utamusaba imbabazi atari yagira igihe cyo kugira ngo abyakire. Ariko Imana yacu ishimwe, ibyo wakora byose uko byaba bimeze kose ntabwo bisaba igihe runaka kugira ngo bifate igihe, ibanze yakire ibikomere ninagize kubabarira. Turi abantu yuko umuntu abasha kubabaza undi akamutera igikomere gikomeye cyane ku mutima, kugeza igihe yakureba aho kugira ngo abe yakubabarira ahubwo akarira. Yashaka no kukubabarira bikanga, atari uko adashaka kukubabarira, ahubwo kuko icyo wamukoreye kikimubereye ikintu gikomereye umutima. Ariko ku Mana siko bimeze. Ni Imana itagira ikiyikomeretsa umutima, niyo mpamvu icyo uyikoreye wakikorera n'uyu mwanya, ariko wasaba imbabazi, Imana ikaba yiteguye kukwakira. Ndashimira yuko Kristo atabaye ugira amarangamutima nkatwe, atabaye ugira umutima nk'umuntu, ahubwo iteka ryose aba yiteguye kubabarira. Ndashimira rero Kristo yuko ari uko nguko intebe y'ubuntu ye iteye, nuko isaha n'isaha
igihe cyose umusanze aba yiteguye kukwakira ndetse no kukubabarira, ndetse n'icyaha icyo ari cyo cyose nicyaba kije uyu mwanya kikaba ari cyo kibabaza ubugingo bwawe. Ndahamya nashidikanya yuko muri uyu mwanya Kristo yiteguye kubabarira ari ku ntebe y'imbabazi. Ubura amaso yawe kandi ugire kwizera, Kristo ni Imana ibabarira kandi n'uyu mwanya yiteguye kukubabarira ndetse nanjye kumbabarira. Ibi ndabivugira yuko iki gihe kitazahoraho. Nanone ntabwo iki gihe kizahoraho, ntabwo uyu mwanya uzahoraho, ahubwo igihe kizagera iyo ntebe y'imbabazi Kristo ayihagarukeho azaba umwami uje kugira ngo noneho hembe kandi ahane. Burya ibyo tukwiye kubijyanira na byombi, ntabwo urubanza ruzabura kubaho. Imana ni Imana y'inyembabazi, ariko nubwo ari Imana y'inyembabazi igihe kizagera urubanza rucibwe. Cyokoze ugucibwa k'urwo rubanza ntabwo ari ugucirwa nk'imanza zo mu isi, kuko imanza zo mu isi ziba zimeze zite? Imanza zo mu isi ni uko igihe cyose itegeko rigufashe, ryaba rigufashe ubizi cyangwa utabizi, icyo bareba bo baravuga bati itegeko ryarasohotse. Niba itegeko ryarasohotse, nushakira uri umuturage we mu cyaro ariko niba utaraje ngo urisome itegeko, nta buryo warobanura ngo uvuge ngo uyu yararisomye cyangwa se ntiyarisomye. Nguko uko amategeko mu isi ameze, ariko ku Mana siko bimeze. Nk'uko tubwirwa ngo abakoze icyaha batazi amategeko bazashirwa urubanza hatakurikijwe iki? Amategeko. Imana rero ntabwo ica urubanza itari yamenyesha umuntu wese ngo umenyeshe inzira y'ukuri kandi inzira ikwiriye. Abo mu isi bagucira urubanza ngo wishyire itegeko, kandi nta muntu wigeze asanga ari kwigisha ngo iri tegeko rirahari, atarigeze akuzanira igitabo ngo soma. Ariko kuko urubanza rw'iryo tegeko rigufashe, ukaba ugomba gucirwa urubanza rw'iryo tegeko. Ariko Imana yacu ishimye yuko uyu munsi n'iki gihe ibitwereka inzira y'ukuri kugira tuyigenderemo, urwo rubanza rutazadutsinda. Imana ica urubanza yarabanje kudukopeza, yarabanje kutubwira. Imana ishimye. Ngiye gusoma amagambo ari mu gitabo cy'inyandiko z'ibanze. Inyandiko z'ibanze ni kuri paji 81. Ababajije ibibazo turaza kugira umwanya wo kubisubiza tugeze ku musozo, mwihangane. Ndabizi, ndabibona, turaza kubisubiza. Mu nyandiko z'ibanze reka ahari mba sharing screen kugira ngo twese tujyane. Ni amagambo avuga ngo inzozi za Madamu Ellen G. White. Sinzi niba screen murimo kuyibona. Sahara irimo kugaragara, urabimbwira kugira ngo menye ko turimo kujyana. Urakoze cyane Benita. Inzozi za Madamu Ellen G. White. Yaravuze ngo narose maze mbona urusengero rwinjirwamo n'abantu benshi. Abantu bahungiye muri urwo rusengero gusa nibo bagombaga gukizwa ubwo igihe cyari kuba kirangiye. Igihe cy'imbabazi igihe cyari kuba kirangiye, umuntu wagombaga gukira wenyine ntiwagombaga kuba yinjiye muri urwo rusengero. Reka tuzirikane neza kandi twige twitonze kugira ngo natwe turebe ese ni iki umuntu akwiriye gukora kugira ngo akire. Umuntu ugomba gukira wenyine ni uko yinjiye muri urwo rusengero. Ni ngombwa rero yuko umuntu wese ashishikara kandi akaba attentive. Sinzi uko nabivuga, ariko buri muntu wese agahuguka agahugukira kugira ngo yumve urwo rusengero umuntu wagombaga gukira ari uwagombaga kuba rwinjiyemo wenyine, ngo abantu bose basigaye hanze yarwo bari kuzimira by'iteka ryose. Imbaga y'abantu bari hanze yarwo bajyaga mu nzira zabo zitandukanye, bari gukoba, icyo ni icya mbere, kandi baseka binjiraga muri urwo rusengero.
bakababwira ko uwo mugambi wo gushaka ubuhungiro ari ubushukanyi bashowemo, ko mu by'ukuri nta kaga akariko kose kariho bagomba guhunga. Bageze n'abasingira bamwe barabafata kugira ngo babuze kwinjira muri urwo rusengero. Reka mbabwire, niba hari ikintu kigoranye kigoranye gikomeye cyane, ni ukugira ngo umuntu acike ibimuzengurutse. Ibikuzengurutse n'igihe ushatse kubicika, igihe kiragera abantu bakaza bakagukurura no ku ngufu kugira ngo utinjira ugomba gukirira, ngo kubera gutinya gusekwa no kugira urw'amenyo. Nashimye kugira ngo nsome hasi toron ubusobanuro bw'urwo rusengero. Natekereje ko ibyiza ari uko nategereza kugeza ubwo iyo mbaga y'abantu itataniye. Elina White nyirizina, nawe ubwe yarebye iyo mbaga y'abantu aravuga ati, ntabwo nakwinjira abantu bose bari kundeba. Ni ukubera iki? Ni uko icyo byamusabaga byari bituma abantu bose bamureba bakamukoba, abantu bose bamureba bakamuseka. Arangije aravuga ati, ntabwo nakira amenyo y'aba bantu. Aravuga ngo reka ntegereze, nibuze nimara gutegereza abantu nibamara kugabanuka ninjira. Arangije arandika ngo, nyamara umubare wabo wariyongeraga aho kugira ngo ugabanuke. Inzira tujyamo ijya mu ijuru, utegereza akavuga ngo nzayijyamo ejo, ejo hazaba hari ingorane zirutizwa uyu munsi. Kwiyegurira Imana n'uyu munsi, kuko nitayegurira uyu munsi ejo bizaba bigoye cyane kuruta uko uyu munsi bimeze. Uko turushaho gukererwa, Yorodani niko irushaho kurubira, kandi Yorodani uko irushaho kuzamuka niko izaba iteye ubwoba kugira ngo umuntu ayaguke. Nawe mu gutegereza ngo abantu baragabanuka, umubare warushijeho kwiyongera, ngo bityo ntewe n'ubwoba n'uko nakerererwa cyane, nahise mva mu rugo rwanjye ikitaraganya, maze ndatanya muri iyo mbaga kubera uko yari nari mpangayikishijwe no kugera kuri urwo rusengero. Ntabwo narebye cyangwa ngo nite ku mbaga yari inkikije. Ubwo nari ninjiye muri iyo nyubako, nabonye ko urwo rusengero rugari rwari rufashwe n'inkingi imwe nini cyane, kandi kuri yo hari haziritswe intama washenjaguwe, kandi uwo ntambara ari kuva amaraso. Twajya twakumva none urwo rusengero icyo ari cyo. Urwo rusengero ntabwo ari insengero zo ku isi abantu benshi bakunda kwibwira yuko ari ukandagiyemo aba yabonye agakiza. Ntabwo ariko bimeze. Urusengero umuntu yaba rurimo mu kuba iwe akaba adahuje n'ubushake bw'Imana, bikamera nka ba bandi b'Abanyagalileya ngo Pilato yahanyije ahwanya ibitambo byabo abihwanya n'amaraso yabo. Yesu abantu b'icyo gihe arababwira ngo abo si bo bari abanyabyaha kuruta Yerusalemu bose, ngo namwe nimutitonda nuko bizagenda. Abantu bakunze kubaho ibihe bitandukanye, bakaba icyo biringiye ari urusengero n'imisengere n'iyobokamana ndetse n'amahame ubwabo bavuga yuko bemera ariko batagenderamo. Ibyo byose nta gaciro bigira igihe cyose urwo rusengero rutarimo ntama w'Imana washenjaguwe azira ibyaha by'abari mu isi. Urusengero rubasha kugira agaciro byonyine igihe ntama w'Imana yererezwa, igihe harimo iyi nkingi ifasha urusengero. Iyo nkingi imyubakire y'ibyobokamana yawe uko yakomeye bitajegajega kose, uko yajaguwe kandi uwo ntama ngo yari kuva amaraso. Imisengere y'umuntu uko yaba ihambaye kose, iyobokamana uko ryaba rikomeye kose, uko amahame umuntu yagenderaho yaba akomeye kose, urwo ni urusengero rwubatse. Ariko inkingi igomba gukomeza urwo rusengero ni ntama w'Imana washenjaguwe, ntama w'Imana kuva amaraso. Ngiki kibasha kuba cyakomeza umuntu kikamufasha muri uru rugendo? Yaravuze ngo twese abari bari muri urwo rusengero twamenye ko nta muntu yashenjaguwe kubera twebwe. Hari abitegereza ibya Yesu bagasoma ibya Yesu, ariko na n'uyu munsi bikaba bataragira igihe byahura n'imibereho yabo y'ibyaha byabo. Nyamara abantu bari muri urwo rusengero bose
ihame rya mbere bagombaga gusobanukirwa, bagombaga kumenya ngo uwo ntama w'Imana yashenjaguwe ariko ni ukubera twebwe. Bizaneho, byishireho, ntama w'Imana yazize ibiki byawe, yazize iki cyawe? Icyampa Mwuka w'Imana akaduhishura kandi akadusobanukira ngo twese abari bari muri urwo rusengero twamenye ko nta mpuhwe yashenjaguwe kubera twe. Abantu bose binjiye muri urwo rusengero bagombaga kuza imbere ya ntama bakahaturira ibyaha byabo. Uyu munsi ni igihe cy'imbabazi, uyu munsi ni igihe bigishoboka, uyu munsi ni igihe cyo kugira ngo umunyabyaha wese uko yimenyeye cyangwa cyo mu mutima we uko yumva kumva ari kure kandi ntabwo yashyikirana n'Imana ngo bikunde, uko ibyaha bye byagutandukanyije n'Imana, uko uhereye ukivuka icyo gihe umuntu ahita atandukana n'Imana. Ikintu kibasha kongera kukunga n'Imana, kibasha kongera ngo kikugarure mu musabano ushitse kandi uhamye hagati yawe n'Imana, ni uyu ntama w'Imana washenjaguwe. Ikintu cyaza kigakomeza imisengere yawe, ikintu cyaza kigahesha agaciro imisengere yawe, isengesho rikagera ku Mana rikumvirwa, nta kindi uretse ntama washenjaguwe. Iki ni cyo Kayini yarebye akirebye akirenze amaso, nicyo abafarisayo barebye bakirenze amaso, nicyo abantu bakunze kuba mu bihe byashize barebye bakabirenza amaso. Maze igihe kigeze Yesu abinyuza muri Pawulo arabandikira ngo ishaka bararifite ariko n'ishaka ritava mu bwenge, ishaka mu by'iyobokamana ridaruka ku gitambo cya Kristo, ritereza igitambo cya Kristo, ni ishaka ariko riba ritava mu bwenge. Umuntu akwiriye gusobanukirwa na Yesu Kristo gukiranuka kwacu, Yesu Kristo wishyizeho ibyaha by'abari mu isi, Yesu Kristo wabonye umuntu abona yuko umuntu apfuye arangije ashima kugira ngo amuzure uwo muntu ye kuzira ibyaha byiwe. Yesu yemera kuzira ibyaha by'abantu. N'ubu uyu munsi araguhamagara nanjye akampamagara kugira ngo twemere kujya kwatura ibyaha byacu imbere ya ntama w'Imana washenjaguwe. Mbega uburyo uyu munsi abantu kibakirageza, mbega uburyo uyu munsi ubutumwa buteshwa agaciro, abantu bakaza bakabugira ubutumwa bw'igihe gishize kera. Reka mbabwire, ni ubutumwa bwatangiye mu isi yabaye isi kibaho, ni ubutumwa buzarinda gusoza kugeza igihe Kristo azagarukira. Ni ubutumwa Abeli yumvisha gushyira mu bikorwa, ni ubutumwa Seti yumvise, ni ubutumwa bwakijije Enoki, ni ubutumwa bwakijije uwo bita Nowa atandukana n'abandi bose mu gihe kiwe, yemera guhungira mu nkuge kandi uwo nkuge yari Kristo. Ni ubutumwa bwatandukanyije Esawu na Yakobo, maze Esawu arangije aragenda, Yakobo arangije yemera kugira ngo afate ibyo yari afite byose abigurane ubwo butumwa, maze kuko yarebaga yuko mu muryango we ukomoka n'umucunguzi w'isi, yemera gutanga ibyo yari afite byose kugira ngo abashe kugira amahirwe n'uwo mugisha. Maze igihe kigeze Yakobo ari i Betereli abona urwego ruzamutse kandi urwo rwego rwari Kristo. Ni ubutumwa bwakijije ibihe byose kuva igihe cyashize kugera n'uyu munsi, ni ubutumwa ari nawe atashoboraga gukwepa. Niyo mpamvu nawe uko yari ari yagombaga kwemera kuza imbere ya ntama w'Imana katura ibyaha bye. Nta gikomerezwa kigeze kibaho ku isi, nta gukiranutsi wigeze abaho ku isi utarigeze akenera ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Ndakureba Daniyeli yatura ibyaha by'ubwoko bwe, yatura ibyaha by'ubwoko bwe, aravuga ngo twaracumuye, twavuye mu masezerano yawe, ariko Uwiteka uri umunyembabazi. Nta handi agomba gukura imbabazi uretse ku mwana w'Imana. Subira inyuma urebe mu mateka yahashize, jya muri Bibiliya yose urebe yuko ari umuntu wakize agakira adasigije imbabazi z'Imana, kandi nta handi imbabazi zituruka ni kuri iyi nkingi iba mu rusengero, iba mu iyobokamana. Ibyo ari byo byose, nta yobokamana ribasha kuba rizima igihe Kristo atari we nkingi rigize. Umuntu abasha kwigishwa amahame, abasha guhabwa imirongo ngenderwaho, umuntu abasha kubwirwa akabwirwa byinshi biza bigakangura umutima, ariko umuntu hafi akagira wese akeneye ubuntu bw'Imana yuko aribwo bumukiza. Elina White, abantu binjiye muri urwo rusengero bagombaga kuza imbere ya ntama. Ndakwinginze, wikwikorera ibyaha byawe bitwara imbere ya ntama, watura ibyaha byawe. Abeli yabonye ibyo kwatura kuko yasabye Mwuka w'Imana ngo amumurikire. Impamvu utabibona
ni mu mpamvu Kayini atabibonaga, yabonye nta mpamvu yo kumutwara kuri ntama w'Imana. Kayini arabibura, nyamara si uko yari afite ibyaha bikeya, ahubwo yari abuze mwuka w'Imana. Saba mwuka w'Imana akumurikire, akwereke ibyaha byawe, akwereke uko uri, akwereke uko umutima wawe uteye, mubwije ukuri yuko urabona nawe yuko bigukwiriye yuko wegera ntama w'Imana washenja kuwe ngo intebe ndende itsinda ry'abantu bari bishimye cyane. Muri urwo rusengero imbere ya ntama w'Imana hariho abantu ngo bari bicaye kuri izo ntebe bari bishimye cyane. Ndashima Imana yuko ibihe byose byagiye bibaho nta gihe ubuhamya bw'abana b'Imana babariye ibyaha bwigeze bushira, ahubwo ubwo buhamya bwabaye ibihe byose ko abantu bashimaga Imana bagashima Imana bakavuga ngo umutima wanjye wari wete, ibyaha byanjye byantaye umugongo, kambira Uwiteka ni mu isayo ankuramo, none ndiho Imana ihabwa icyubahiro. N'ubuhamya butigeze bubura gutangwa uhereye ku kuremwa kw'isi kugera kuri uyu munsi, kugeza igihe Kristo azaba ahagurutse ku ntebe y'imbabazi, hazaba hari itsinda ry'abantu bishimye, bishimye cyane, bashimira Imana yuko ntama w'Imana agize agaciro mu mibereho yabo, bababariwe ibyaha byabo. Nta shimwe ribasha kubaho byaruta ishimwe umuntu ashimira Imana ngo nari umunyabyaha wikoreye umutwaro, none umutwaro wanjye uraguye uguye mu mva. Mu gatabo k'umugenzi abagafite muzagasome, musome igihe Mukristo yageraga ku musaraba. Buriya mujye mureba agatabo, mwitegereze n'amafoto ariho. Mukristo yari ahetse umutwaro w'ibyaha, ni umutwaro w'ibyaha yari afite, nyamara izina rye ryitwa Mukristo. Nawe igihe yabazwaga iby'urwo rugendo rwabanje, yaravuze ngo nari umukristo ariko utaragira ubuntu. N'uyu munsi hari abakristo batari bumva ubuntu bw'Imana mu mitima yabo, ariko reka nkubwize ukuri yuko Kristo ariteguye kandi ari ku ntebe y'imbabazi kugira ngo abashe gusoza isezerano yavuze yuko azahereza ubuntu, agasagiriza ubuntu usanga bose. Ni umunyabuntu kandi yiteguye kubutanga. Mukristo igihe yageraga ku musaraba ngo umutwaro w'ibyaha wamuvuyeho umaze kumuvaho, agize ibyishimo bikomeye, ibyishimo byamuteye kurira. Yarijijwe n'iki? Yarijijwe n'imbabazi agiriwe, arizwa n'uburyo Kristo yemeye gupfa mu cyimbo cyiwe kugira umunyabyaha nka we ababarirwe. Rero nawe cyaranditse ngo imbere ya ntamwo hahora iteka itsinda ry'abantu bishimye. Yongeraho ngo bishimye cyane ngo umucyo mvajuru warasaga mu maso habo, kandi basingizaga Imana maze bakaririmba indirimbo zo gushima zari zimeze nk'indirimbo z'abamarayika. Ngabo ntabari baraje imbere ya ntama batura ibyaha byabo, barabibabarirwa, none baba bategeranyije amatsiko umunsi mukuru w'akataraboneka. Mu gihe abantu bamwe bumva kuza kwa Kristo bakumva bibabereye ikintu gikomeye n'umutwaro uremereye, abandi bumva kuza kwa Kristo bakumva yuko ari inkuru y'akataraboneka, bakumva yuko bateye ibyishimo kuba Kristo yaza maze yarangiza akabatwara kuko bamaze gukemurana ikibazo cyabo nawe. Niyo mpamvu aba bantu bari bishimye bategereje. Ariko reka twumve ibyo bikoreye na White ngo maze no kwinjira muri urwo rusengero nafashwe n'ubwoba kandi ngira isoni z'uko ngomba kwicisha bugufi imbere yabo. Nta kintu gikomerera umunyabyaha nko guca bugufi no kwiyoroshya. Areba urugendo rwose, cyane cyane abanyabyaha basenga. Ubundi abanyabyaha bose ni bamwe, ariko abanyabyaha basenga ntabwo wabura kwibaza nka Nikodemu ngo navuka nte kandi nkuze. Ni ikibazo gihora kibazwa n'uyu munsi, aho abakecuru n'abasaza, abagabo bakuze, inkumi n'abasore bagize imyaka nk'iyo dufite, ariko hari ikintu birengagije cyagakwiye kuba cyarabonetse ngo gatanga kamere. Ntabwo bigeze bakemurana ikibazo cyabo n'Imana binjiye mu nzira kubwo guhamagarwa gusa, ndetse no kubw'uko bumvishe imitima bikozweho, maze barangije baraza, baza mu by'Imana, baza mu rusengero, baza n'ahandi hari abana b'Imana, nyamara kuko batigeze babanza ikibanzi. Uyu munsi birabagoye kubwirwa ngo muce bugufi. Arabaza ngo ese urugendo rwose nakoze
iki niki nabashije gushobora ibyo byose nabikoze ntarakizwa. Imana niyo ibasha gutanga icyo gisubizo. Ni igisubizo utabaza umwana w'umuntu, ntabwo wajya gusobanuza ngo uvuge ngo ababwiriza runaka ndababaza niko nanyuze muri ibi bikabinyurabo none ubwo narakijwe nakira agakiza. Ibyo ni iby'Imana. Imana niyo mukiza wacu. Nibasha guhamya yuko kwizera k'umuntu gukwiriye cyangwa se kudakwiriye. Tukoze byose bigeragereshwa ijambo ry'Imana. Niba ijambo ry'Imana rihamya ukwizera kwa yuko ari ukuri, nta kibazo. Ariko niba ijambo ry'Imana ridahamya ukwizera kwanjye, ibyo mvuga byose byaba ubusa. Elena White rero ngo maze kwinjira muri urwo rusengero afashwe n'ubwoba kandi ngira isoni z'uko ngomba kwicisha bugufi imbere y'abo bantu. Ngo ariko nasaga n'umuhatirwa gukomeza imbere, kandi nagendaga buhoro buhoro nzenguruka ya nkingi kugira ngo ngere imbere ya ntama w'Imana. Hari benshi bakizenguruka iyi nkingi, bazenguruka iyi nkingi, bazenguruka ibya Yesu, bahora babizenguruka babizenguruka babizenguruka, ariko bakaba bataragira igihe na kimwe bahagarara imbere ya ntama w'Imana ngo bagore igikorwa. Kujya mu by'Imana ni byiza, kwiga ijambo ry'Imana ni byiza, kuba havugirwa ijambo ry'Imana ni byiza, ariko si ikirenze icyo. Ngicyo ni ikihe? Hagomba kuboneka ikirenze icyo. Ngo ubwo nazengurukaga impanda yaravuze. Ese impanda ivuze atari kuzenguruka inkingi, ari kuyizenguruka, ari mu rusengero? Impanda ivuze ari mu rusengero, ariko reka mwumve ibyamubayeho. Rwa rusengero ruranyeganyega, urusaku rwo kunesha rwumvikana ruvuye kuri ya mbaga y'abera bari bateraniye aho. Niwumva ngo abantu bazarobanurwa umwungeri arobanura intama mu ihene, urukungu mu masaka, n'aha byarabaye. Ari kumwe n'abandi, ari kumwe n'abandi bera bateranye, ariko impanda igihe yavugaga ngo umucyo urabagerana cyane wakwiriye urwo rusengero, ariko nyuma yaho hose habaye umwijima w'icuraburindi. Ba bantu bishimye bose bari bajyanywe na wa mucyo, ko nsigara njyenyine muri iryo curaburindi ry'ijoro. Mwene Data, mushiki wanjye, wowe dufatanyije gupfa no gukira, wowe dufatanyije kwiga ijambo ry'Imana no kwemera ko ijambo ry'Imana ari ukuri ibihe byose, ita kuri aya magambo. Ari kumwe n'iteraniro ry'abera bari mu rusengero, bose bazenguruka inkingi, ariko muri iyo nkingi bazenguruka ino ntama w'Imana, bamwe batuye ibyaha byabo, ariko ntabwo aragera igihe cyo kwatura ibyaha byiwe. Abandi bose ngo barajyanwe, ariko arangije asigara mu mwijima w'icuraburindi. Yaravuze ngo nakangutse mfite umubabaro mwinshi, kandi ntibyanyoroheye kwemera ko nari mu nzozi. Kuri njye byasaga n'aho ibyanjye byarangiye, ko mwuka Imana yankuyeho utazongera kungarukaho. Iyaba ibyo byarashobokaga gucika intege kwanjye kwari kurushaho kwiyongera. Yari mu nzozi, ariko izo nzozi yarose afite abo yazirutiye. Ariko nari muri uwo mwanya, umwanya yari arimo byashobokaga yuko ariko byari gusangwa. Ariko Imana ishimwe yuko yongeye kurota izindi nzozi, ariko izo araziroteye. Arotaho ko igihe cyageze ngo nagahabwa andi mahirwe ya kabiri. Ahabwa andi mahirwe ya kabiri kuko yabwiwe n'umuntu na marayika aramubwira ngo ngwino noneho ujye kureba Yesu niba wifuza kumubona. Ngo kuko yumvaga mu mutima avuga ngo Yesu yaba namubonaga namubwira ibyanjye byose kuko Yesu abizi. Uyu munsi uwo muntu nawe arakwamagara ngo wifuza kureba Yesu, maze abwira Elena White ngo ngwino noneho mugushire. Ngo ageze imbere ya Yesu, Yesu yamurebanye amaso ngo amwenyurira, arangije aramubwira ati noneho ndi hano ubasha kumbona. Igihe yabonaga Yesu yuzuye umunezero n'ibyishimo bitavugwa, maze arangije aragaruka. Uyu munsi uracyabasha kubona Yesu, uyu munsi hari amahirwe yawe. Byashoboka yuko urugendo rwashize ngo rwabaye habi kandi rukaba umwijima, ariko uyu munsi urahamagarwa na ntama w'Imana kugira ngo agukureho umutwaro w'ibyaha. Ndakwinginze, ndakwinginze kugira ngo wakire imbabazi z'Imana. Uyu munsi biracyashoboka, ariko iri jwi ryumve nk'ijwi ryahamaga bo mu gihe cya Nowa, igihe bazaga bakabwirwa n'umutaza akababwira ngo mwinjire mu nkuge, mwinjire mu nkuge. Abantu bakomeza kwinangira kugeza igihe ibimenyetso bikomeye biba, maze ijwi rirahinguranya mu gutwi kw'inyamaswa, inka nyabuka,
indogobe nyandogobe, imbwa nyambwa, ihene nyahene, intama, intare, ingwe, inyoni. Iryo jwi rirarika ry'Imana riraza ryinjira mu matwi y'ibyo byose byariho bihumeka, maze ngo byose bitona umurongo byinjira mu mugi. Ariko abantu bamaze guhabwa umunezero w'isi, abantu ibinezeza by'isi byamaze guhuma amaso, bareba inkuge barangije baravuga ati yewe ka gasaza inyamaswa zigiye kukariramo. Ijwi ry'Imana ryavuze rikinjira kugeza igihe ryinjira mu nyamaswa, ariko iryo jwi amatwi y'abantu akaba afunze ku buryo nta jwi ry'Imana ryamenera. Uyu munsi nicyo gihari, abanyabyaha bari hanze y'itorero barakira, ngariko abana bo muri burya bwoko bazabwirwa aya magambo ngo nabategeraga ibiganza umunsi ukira ariko nta n'umwe waje. Njye nawe turahamagarwa kugira ngo twemere dusange intama w'Imana. Ni ijwi rihamagara riburira, kuko igihe cy'urubanza kirahari kandi kiri hafi. Hari isomo ngira ngo mbasomere, ni isomo rivuzwe n'intumwa igice cya 17 31. Hejuru yanditswe ngo mirongo itatu ku murongo mirongo itatu yanditse ngo iyi ni isoko ijwi Imana yarirengagije ariko ishyiraho uyu munsi. Ariko uyu munsi yashyizeho, yawushyizeho kuko yashyizeho umunsi wo guciraho urubanza rw'ukuri rw'abari mu isi bose. Izarushisha umuntu watoranyije kandi ibyo yabihamirije abantu bose ubwo yamusuye. Nta kintu kizacira abantu urubanza, nta kindi umucisha urubanza uzacira abantu urubanza ni Kristo washyizwe mu isi. Ntabwo ari we uzaba ameze nk'aho ari umushinja cyangwa se abaciraho iteka, ahubwo Kristo kuba yaratambye icyo gitambo nicyo umuntu wese azaza agakubita amaso akavuga ngo ntacyo Imana itankore, urubanza rukaba ruramutsinze. Burya ntabwo urubanza ari uko abantu bazagera imbere y'Imana, Imana yarangiza ikazi ikavuga ngo utakoze ibi n'ibi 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 n'ibi, bazabwirwa ngo wanze kwakira Kristo ngo ahindure imibereho yawe ndetse n'urugendo rwawe rw'ubuzima. Icyo abantu bazazira ni uko banze kwakira Kristo. Mu kwanze kwakira Kristo bituma n'ibyo bakoze bindi bibashyirisha mu rubanza byose babitewe n'uko banze kwakira Kristo. Hari amagambo ngira ngo dusangire ari mu butumwa bwatoranyijwe na none sori mu nyandiko z'ibanze paji ya 210. Ubutumwa bwa Marika wa gatatu busozwa. Gusozwa k'ubutumwa bwa Marika wa gatatu ari bwo butumwa budafite ikindi kizagukurikira. Cyokoze hari marayika wundi, ariko marayika wundi nawe azabasha kugira ngo atehereze imbaraga ubutumwa bwa marayika wa gatatu. Ubwo urumva ni ubutumwa bumwe n'ubundi, niyo mpamvu bavuze yuko ari bwo buzasoza. Hazaboneka marayika wundi, ariko marayika azaba ari uwo gutera intege n'imbaraga ni kugira ngo ubutumwa bwa marayika wa gatatu burusheho kumvikana mu mbaraga ihambaye. Ngo neretswe iby'igihe ubutumwa bwa marayika wa gatatu bwasozwaga, imbaraga y'Imana yari yaragumye ku bwoko bwayo. Imbaraga y'Imana yari yagumye ku bwoko bwayo bwari bwarasoje umurimo wabwo kandi bwari bwiteguye igihe cyo kugeragezwa cyari kiri imbere yabo. Bari barakiriye imvura y'itumba kandi iyo mvura iturutse ku Uwiteka, bityo ubuhamya bwabo buzima burahebuka. Umuburo wa nyuma ukomeye wari warumvikanye ahantu hose kandi wari warakangaranyije ndetse urakaza abatarashatse kwakira ubwo butumwa. Uko abantu bakira ubutumwa buturutse ku Mana, utabwakiriye buramunangira. Kubera iki? Igihe cyose ijambo ry'Imana rivuzwe ukaryakirana umutima uciye bugufi kandi wiyoroheje riragukiza, ariko iyo utaryakiriye kuko ryo ridahinduka rihora riguciraho iteka kugeza igihe ushatse cyagukiza ibyo teka ucirwaho n'ubwo butumwa, nta kintu uretse kuricecekesha. Burya akarengane kaza bitewe n'uko abana b'Imana baba bahagaze ari ibishinja ku baturage b'isi, nk'uko Moridekayi yari ahagaze ishushanyo. Niko abana b'Imana bahagarara mu isi uyu munsi kugira ngo ababere ibishinja abirengagije amategeko y'Imana bose kandi banze kwakira imbabazi zituruka kuri Kristo.
nabonye abamarayika bakora hirya no hino mu ijuru. Umumarayika wari ufite ihembe ririmo wino ku itako rye yagarutse mu ijuru avuye ku isi, maze amenyesha Yesu ko yarangije umurimo we. Abera babazwe kandi bashyizweho ikimenyetso. Nuko mbona Yesu wakoreraga imbere y'isanduku irimo amategeko 10 ajugunya urwabya rw'imibavu hasi. Ngo azamura amaboko ye maze avuga ijwi rirenga ati, birarangiye. Nyabuneka, nyabuneka, iyi birarangiye iri hafi kuvugwa, birarangiye iri hafi kugira ngo ijwi ryaje rigacirayo iteka abo mu gihe cya Nowa. Abari muri Yerusalemu ijwi ryaje riringinga ribabwira riti, muhunge, muhunge, muhunge. Iryo jwi igihe kikagera rigaceceka, noneho irindi ijwi riza rivuga ngo birarangiye, ku buryo n'uwashatse gusohoka muri Yerusalemu icyo bamukoreraga iyo wasohokaga ukigera ku muryango baragufataga bakakubamba. Abantu baraje barangije baza kunkuge baravuga bati, dukingure, dukingure. Nuwo aravuga ati, ntabwo ari njye wakinze, urugi rwakinzwe n'Uwiteka. Ibi birarangira hafi gutangazwa, maze ubwo Yesu atangazaga ati, ukiranirwa agumye akiranirwe, uwandiwe umutima agumye yandure, umukiranutsi agumye akiranukwe, uwera agumye yezwe, abamarayika bose bakuramo amakamba yabo. Mbega igihe kigoranye, mbega igihe gikomeye, mbega igihe gisatiriye, mbega uburyo igihe kiri kurushaho kwihuta, ariko twe ntidutekereze kuri ibi birarangiye. Mbega uburyo tudashishikarijwe no kugira ngo umuntu wese akomeze kwibaza ngo ibiri kubera mu buturo bwera bwo mu ijuru bimeze bite, bihurira hehe nanjye? Kristo ari guhongerera ibyaha by'ubwoko bw'Imana. Ese mu byo ari guhongerera, ntabwo njyewe ibyanjye byifitiye nemeye kubishyira kuri ntama w'Imana, cyangwa ntacyabyikorereye? Uyu munsi niwumva ijwi ry'Imana, ntiwinangire umutima. Aracyari ku ntebe y'imbabazi ategereje wowe nanjye, ngo urubanza rwose rwari rwaramaze gufatirwa umwanzuro, waba uw'urupfu cyangwa se ubugingo. Ubwo Yesu yakoreraga umurimo mu buturo bwera, urubanza rw'abakiranutsi bapfuye rwarakomezaga, maze rugera no ku bakiranutsi bari bakiriho. Uyu munsi abantu twebwe tukiriho, urubanza noneho ni twebwe ruriho. Kristo yaramaze guhabwa ubwami bwe, yaramaze guhongera ubwoko bwe, kandi yarahanaguye ibyaha byabo. Abazaragwa ubwami bari bamaze kuboneka. Ubukwe bw'umwana w'intama bwamaze gutaha, kandi ubwami no gukomera k'ubwami bwose bwo munsi y'ijuru bwari bwamaze kwegurirwa Yesu n'abaragwa bagakiza. Kandi Yesu yagombaga kwima akaba umwami w'abami n'umutware utwara abatware. Ibi biri hafi kugira ngo bisohore, biri hafi kugira ngo urubanza rw'ab'isi rushirweho umwanzuro, biri hafi kugira ngo ubukwe butahwe, biri hafi kugira ngo urugi rwikingwe, maze Kristo ahaguruke, namara guhaguruka ubwami bw'isi bwose bugateshwa agaciro, Kristo akaza ari nk'umwami, umwami w'abami ndetse n'umutware utwara abatware. Igihe Yesu yari asohotse ahera cyane, numvise kujegera kw'inzogera zari ku ikanzu ye, maze ubwo yari agiye, igifu kinini cy'umwijima kibudukira abatuye isi. Uyu munsi Kristo ari mu buturo bwera, haracyari umucyo mu mitima y'abantu. Niyo mpamvu ubona ukabona akamwenyu ku bantu, bari abanyabyaha bamara kwakira imbabazi z'Imana, bakaza baseka bashima Imana. Umva, ndahamya yuko bikiriho pe, kuko na n'uyu munsi abantu bari kuva mu byaha byabo bakwemerera Kristo, Kristo akabaha imbabazi ze, yabaha imbabazi ze, abantu bagashima Imana, bakanezerwa mu mutima, bakagira amahoro y'umutima, kuko urubanza hagati yabo n'Imana rutakiriho. Kristo yemeye kubabera impongano, yemeye kuba umuhuza hagati yabo n'Imana. Ibyo biracyashoboka, ngariko igihe Kristo yari ahagurutse, inzogera zaravuze zimaze kuvuga, igicu kinini cy'umwijima kibudikira abatuye isi. Igicu cyarabuditse mu mitima y'abantu kugeza igihe umuntu wese
utari ufite umushyikirano ufitanye n'Imana ntabwo yari agifite igihe cyo kugira ngo yihane, ntabwo yari agifite igihe cyo kugira ngo ibyaha bimukurweho, ahubwo umuntu wese uko yari ari niko yabaye. Bamwe umucyo waraje urarabagirana, abandi umwijima uraza urabudika mu mutima. Icyo gihe nta muhuza wari usigaye hagati y'umunyabyaha n'Imana yacumuyeho. Igihe Yesu yari ahagaze hagati y'Imana n'umunyabyaha, hari icyari gikwiriye ubwoko bw'Imana. Sorry. Hari icyari gikingiye ubwoko bw'Imana. Ariko igihe yari avuye hagati y'Imana n'umuntu, cya gikingirizo cyavuyeho, maze Satani asigara yitegekera abanze kwihana. Nta byari gushoboka ko ibyago by'imperuka bisukwa kandi Yesu agikora mu buturo bwera. Ariko ubwo umurimo yakoreraga wari urangiye, n'umurimo wo gusabira abantu ushojwe, nta cyari kubuza umwijima w'Imana gusukwa maze ucunshumurwa mu mitwe y'abanyabyaha batari bagifite aho kwikinga. Hari ubwo abantu bakavuga ibyago by'imperuka byarasutswe. Nyamara hano batubwiye yuko ibyago by'imperuka ntabwo byashoboka gusukwa Kristo. Nta byari gushoboka ko ibyago by'imperuka bisukwa kandi Yesu agikorera mu buturo bwera. Ariko ubwo umurimo wakorerwaga mu wako yahakoreraga wari urangiye, n'umurimo wo gusabira abantu ushojwe, nta cyari kubuza umwijima w'Imana gusukwa maze ucunshumurwa by'abanyabyaha batari bagifite aho kwikinga, bari barakeresheje agakiza kandi bakanga gucyahwa. Uyu munsi turakira gucyaha kw'Imana. Nta kintu cyiza cyane nko kwemera gucyahwa. Ese ibyo Imana ikuvugaho ntabyo wibonaho? Ubyibonaho. Ese ibyo ijambo ry'Imana ritunga agatoki ntubyibonaho? Ubyibonaho. Waretse kunangira umutima ukemera kuza hafi ya Kristo. Yewe niba binakunaniye ukaba uvuga uti birananiye guhereza umutima wanjye Kristo, musabe kugira ngo Kristo agufate umwemerere, ariko we kuzarimbuka. Ngo muri icyo gihe giteye ubwoba, Yesu amaze gusoza umurimo w'urubanza, abera bari imbere y'Imana badafite umuvugizi. Urubanza rwa buri wese rwari rwaramaze gukatwa. Uw'agaciro wese yari yamaze kubarwa. Uyu munsi hari ibarura ririho. Nyamara ni ibarura utabasha kureba, nanjye ntabasha kureba ngo tubirebeshe amaso yacu, aya maso ya kimuntu. Ariko ibarura ririho. Abantu bari kubarwa, bamwe bakemerwa abandi bagahakanirwa, bamwe bakakirwa abandi bagahakanirwa, bamwe bagasanga bashyitse abandi bagasanga badashyitse. Urubanza rwa buri wese ruri hafi gukatwa. Abantu turi kubarwa, ishungura rirahari riri gushungura abana b'Imana. Bamwe bakaza bakaba amasaka agomba guhunikwa, abandi bakaba umurama gucanishwa umuriro. Tinya, shaka Imana. Dushaka Uwiteka bigishoboka yuko abonwa. Tumwambaza akiri bugufi. Umunyabyaha ariko ibyo yibwira. Agarukira Uwiteka, Uwiteka arasezeranye ngo nanjye nzamubabarira rwose. Hasi. Nabonye Yesu akuramo imyambaro y'ubutambyi, maze yambara imyambaro ye ikomeye kandi ya cyami. Twize Kristo nk'uwemeye kuba igitambo cy'abanyabyaha, ariko akaba ari n'umutambyi. Araduhagarariye, adusabira ku Mana. Ariko naba mbashyize ahantu habi cyane tutarebye ngo turebe hamwe yuko Kristo atazaguma muri iyo myambaro ya gitambyi. Igihe kizagera akakuramo iyo myambaro ya gitambyi maze akambara imyambaro ya cyami, akaza guca urubanza rw'abari mu isi. Ese Kristo nakuramo iyi myambaro nzaba narambaye gukiranuka kwe, ku buryo ntazagira ikibazo cyo kuvuga ngo ndikinga he? Ese ubugingo bwanjye uyu munsi bishanwe na Kristo mu Mana, kugira ngo Kristo niyerekanwa nzerekananwe n'uwo nguwo? Kristo ari hafi kugira ngo aze nk'umwami. Ngo ku mutwe we hari amakamba menshi agerekeranye, yavuye mu ijuru azengurutswe n'ingabo z'abamarayika benshi. Muri icyo gihe ibyago by'imperuka byagwaga ku batuye isi. Bamwe bivovotera Imana kandi bayituka, abandi bihutiye gusanga ubwoko bw'Imana barabwinginga ngo bubigishe uko barokoka imanza zabo. Ariko abera nta kintu bashoboraga kubamarira. Amarira ya nyuma yo kuririra abanyabyaha yari yarasutswe.
kubasabirana umubabaro mwinshi uheruka byari byarakozwe. Umutwaro wa muntu wari warikorewe kandi umuburo uheruka wari waratanzwe. Ijwi ryiza ry'imbabazi ntiryagira ntiryari ricyogera kubararika. Igihe abera n'aba mu ijuru bose bari bashishikajwe n'agakiza kabo, bo ntibari babyitayeho. Uyu munsi abana b'Imana birirwa basenga ku manywa na nijoro, birirwa batambuka banyuranyuranamo ku manywa na nijoro. Ese utekereza ute kubona abasore, ukabona abagabo, ukabona abagore birirwa bajya ku ngo bakomanga, bagakomanga batagiye gusaba, bagakomanga bakoresheje umutungo wabo n'imbaraga zabo n'igihe cyabo, birirwa binginga abantu ngo nyabuneka hari Imana ibahamagara, Kristo ari ku ntebe y'imbabazi, nimwakire ubuntu bw'Imana. Igihe kijya kigira nkitegereza, ntareba urungano, ntareba abasore, ntareba inkumi, birirwa biruka, bakirirwa biruka, biruka ku bantu babinginga, babinginga bati nimwakire imbabazi z'Imana. Ariko abantu babareba bakavuga batabana bataye umutwe n'abateka mutwe. Ariko igihe kiri hafi kugira ngo kigere, ijwi ry'imbabazi rigiye kongera kubararika. Uyu munsi urararikwa mwene Data, nanjye ndararikwa. Abana b'Imana, abagaragu b'Imana, ababwiriza birirwa babwiriza, batanga igihe cyabo amajoro bakayamara biga kugira ngo babone ibyo bigisha ubwoko bw'Imana. Ibitabo biratangwa, igihe kiratangwa, amafaranga arakoreshwa, imitungo y'abana b'Imana bakayikoresha umurimo w'Imana, binginga binginga bararika. Wakwemera irarika ry'Imana? Umurarika mukuru yaraje ari we Kristo, yaraje arakurarika kugeza igihe yemera kujya kuhambwa ikaruvari kugira ngo uzakire. Wakwemera irarika ry'Imana? Ngo urupfu n'ubugingo byari byarashyizwe imbere y'abo bantu barangije bihitiramo. Benshi bifuje ubugingo ariko ntibagira umwete wo kubwakira, ntabwo bahisemo ubugingo. None ubu nta maraso yo kubahungira ngo yeze icyaha cyabo, nta mukiza w'umunyempuhwe bari bagifite ngo abingingire agira ati ihanganira umunyabyaha akanya gatoya. Uyu munsi iryo jwi ndaryumva rivuga rwose. Iryo jwi riri kuvugira mu ijuru rivuga ngo ihanganire umunyabyaha akanya gatoya. N'uyu mwanya ryihanganye, nyabuneka mugenzi wanjye, wakwemeye ukemerera irarika? Emerera ijwi ry'Imana ryihangana, ryihanganira umunyabyaha ari we wowe, ari we njewe, ryongera kwihangana akanya gatoya. Abo mu ijuru bose bari bakijije Yesu maze bumva amagambo ateye ubwoba agira ati birarangiye, nta jambo riteye ubwoba rizigera ribaho nk'iri jambo riri hafi kuvugwa rikavugwa ngo birarangiye. Inama y'agakiza yari yarasohojwe, ariko abantu bake nibo bari barahisemo kuyemera. Kandi ubwo ijwi ryiza ry'imbabazi ryacecekaga, ubwoba bwinshi cyane bwafashe inkozi z'ibibi mu ijwi riteye ubwoba bumvise amagambo avuga ngo mwaratinze cyane, mwaratinze cyane. Mwaratinze cyane, mwaratinze cyane. Ariko muri abo bavugwa ntabwo ari abadasenga gusa, ahubwo hari n'abasenga ariko bazisanga bari mu mugabane wa ba bakorwa batanu b'abapfu. Niba ari ibyigisho niga, abyiga mpinze umushyitsi. Ni icyigisho kivuga ku bakobwa icumi. Kubera iki se? Nisanga nta imyuni, nta budahangarwa mfite bwo kuvuga ngo ngiye kubera iki ngiki nicyo zaba mu bakobwa b'abanyabwenge se n'aba bakobwa bapfu. Ndi iki se cyangwa se ndi nde? Mpora mpinda umushyitsi iteka ryose, kandi nawe uhinde umushyitsi kuko biroroshye cyane kwisanga mu bakobwa bapfu. Ngira amagambo utuma mu gitabo cy'intambara ikomeye, negereza wenda no kugusoza kugira ngo utaza kurambirana, tuze gusubiza n'ibibazo. Ni mu cyiciro kivuga ngo ubuhanuzi bwasohoye, ni kuri paje ya 284. Baranditse ngo abakobwa bapfu n'abanyabwenge bose bari bafashe amatabaza yabo ariyo Bibiliya. Iyo mfashe Bibiliya rero ntaba mfashe birange mu ntoki, ntabwo ibyo biza ngo bintere ikinya cyo kwibwira ngo ufashe Bibiliya urarinzwe.
abakobwa b'abapfu, abakobwa b'abanyabwenge bose ngo bari bafashe amatabaza ayo Bibiliya. Icyo ngicyo abo ngabo bagifite, hari abandi benshi batagifite. Bafashe Bibiliya barayisoma, barasenga, bakora nk'ibyo n'abandi bose bakora, abana b'Imana bafashe amatabaza yabo ariyo Bibiliya. Ngo kandi bari barayobowe n'umucyo wayo, maze bajya gusanganira umukwe. Aya magambo tuyitondere. Bayobowe n'umucyo wa Bibiliya ubabwira ko bagomba gusanganira umukwe, maze nabo bemera mu mutima yuko bajya gusanganira umukwe. Buriya reka mbabwire, iminsi yashize ibimenyetso bikomeye kandi koko bitwereka imperuka iri ku imperuka iri hafi, bitwereka uburyo Kristo ari gukomanga, ari hafi guhaguruka. Byakoze ku mitima ya benshi. Dusomye mu mucyo w'ijambo ry'Imana, utubwira yuko igihe gisohoye. Uwo mucyo uratumurikira, tubona yuko igihe gisohoye, ibimenyetso byose uko byahanuwe bisohoye, ibyo birangije biradukangura, bituma dufata umwanzuro wo kuvuga ngo ubwo umucyo w'ijambo ry'Imana reka tujye gusanganira umukwe. Abakobwa b'abapfu nabo bari baremeye bemera icyo ngicyo. Ntabwo abantu bose bameze nk'aho baje bagakangurwa, bameze nk'aho baje bakumva bakozweho ku mitima, icyo ari cyo cyiza ngo kibahereze uruhare rwo kuba mu bakobwa b'abanyabwenge. Hari ikindi tugomba gukora. Abakobwa b'abapfu n'abakobwa b'abanyabwenge bose barangwa n'umucyo w'ijambo ry'Imana, babwirwa ko bagomba gusanganira umukwe. Ngariko mu gihe abakobwa b'abapfu bafataga amatabaza yabo, ntabwo bigeze bajyana n'amavuta ku ruhande. Twumve neza, tugiye kureba noneho icyo abakobwa b'abapfu babuze, abakobwa b'abanyabwenge bakakibona. Ngo naho abakobwa b'abanyabwenge bo bajyanye amavuta mu matara yabo. Abo bakobwa b'abanyabwenge bari barakiriye ubuntu bw'Imana. Nibyo tumaze iminsi twiga, ubuntu bw'Imana. Kwakira ubuntu bw'Imana guhembura umutima. Kwakira ubuntu bw'Imana ugakizwa kubw'ubuntu, kubwo kwizera. Udakijijwe n'icyo ngicyo wita imirimo. Biratangaje ko uyu munsi abantu benshi babajije ngo witeguye kwakira Kristo ubwo agiye kugaruka, batanga igisubizo nk'icyo uwitwa Wesley yasubije. Charles Wesley, reka nsome ayo magambo. Ni mu ntambara ikomeye na none, paji 184. Ngo umunsi umwe ubwo Charles Wesley yari arwaye kandi yumva ko ari hafi gupfa, yabajijwe ishingiro ry'ibyiringiro bye by'ubugingo buhoraho. Igisubizo cye cyabaye iki? Ngo yaravuze ngo nakoresheje umuhati wose nshoboye nkorera Imana. Hari abagore benshi, hari abagabo benshi, hari abakecuru benshi turi kumwe hano, ndetse n'abazo igihe cyabyo gikwiriye n'igisohora, nabo bavuga bati nakoresheje umuhati wanjye wose nkorera Imana. Akaba ubuhamya afite ari ubu ngubu butagira ikindi kirenzeho. Arangije arenzaho ngo nakoresheje umuhati wanjye wose nkorera Imana. Ngo ubwo inshuti ye yari yamubajije icyo kibazo, yasaga n'itanyuzwe n'icyo gisubizo. Kandi nkubwije ukuri yuko icyo gisubizo ntabwo kibasha kunyura umuntu wese ufite mwuka w'Imana. Nakoresheje umuhati wose, nakoze ibinini, ibi byarenza ibi byafashe abandi ntibyafashe, ibi abandi bakoze utya njye nagenje utya. Waza ukarondora ibyo ngibyo byose ariko ukabwirwa ngo ngaho ntibigukize, ukareba ko byagukiza. Inshuti yari imubajije ntabwo yigeze inyurwa n'icyo gisubizo. Maze Wesley aravuga ngo bite, none se imihati yanjye ntihagije kumpesha ibyiringiro? Urashaka guhindura ubusa imihati yanjye? Nta kindi kintu mfite nshobora kwiringira? Maze umbwira iry'icuraburindi itorero ryarimo, rigahisha impongano y'ibyaha, rikambura Kristo ikuzo rye, kandi rigakura intekerezo z'abantu ku byiringiro rukumbi by'agakiza,
ari byo maraso y'umucunguzi w'abantu. Mwese uragira ngo ukizwe n'iki? Wize ubuhanuzi urasa. Ubuhanuzi bwarakuzanye bukwereka yuko igihe kiri hafi. Ariko ubuhanuzi ntabwo burakongera kugutungira agatoki ngo hari intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Wigeze usanga ntama w'Imana maze wemera kwatura ibyaha byawe, ubona imbabazi z'Imana, ubona amahoro y'umutima, umutima wawe ikidodo kivaho, igishinja cy'ibyaha gikurwaho, uyu munsi ukaba wishimye, wishimiye Imana, witeguye kugaruka kwa Kristo, ubugingo bwawe wishanwe na Kristo mu Mana. Cyangwa ibyawe ni imihati yawe? Ni imihati myinshi. Ni akavuyo k'ibintu byinshi wakoze uzana imbere y'Imana, nyamara bikaza byose bimeze nk'ituro rya Kayini. Abiringira imirimo itegetswe n'amategeko ni ibivume, kuko abanje kuyiringira ni uwitwa Kayini. Bene urubyaro rwa Kayini bose baravumye kuko biringira imirimo itegetswe n'amategeko. Ishingikirize kuri Kristo. Sanga Kristo, mubwira ukuri, mubwira uko umeze, wikomeza kwishingikiriza ku bitazagukiza. Ni imihati, ariko ni imihati ipfuye ubusa. Uyu Wesley ngo igihe cyarageze, igihe kigeze noneho yigishwa iyobokamana rikwiriye. Amaze kuryigishwa, nawe umwigisha w'ibyo gukiranuka. Reka mwumve noneho icyavuyemo. Ushaka azasome ayo mapaji yose, ariko ku ipaji ya 46 ngo Wesley yagiye arangije atega amatwi ukwizera turangije kugurumana mu bugingo bwe, aravuga ati, numvaga umutima wanjye ususurutse mu buryo budasanzwe, numvise nkwiriye kwiringira Kristo wenyine kugira ngo mbone agakiza, kandi mfite ibyiringiro ko yankuyeho ibyaha byanjye bwite, ambatura itegeko ry'icyaha ndetse n'urupfu. Mu myaka myinshi yari yaramaze arangwa n'intege nke no kubura ihumure, imyaka yo kwiyanga gukomeye, imyaka yo kugawa, gucishwa bugufi, Wesley yari ataratezutse ku mugambi wo gushaka Imana. Ubu rero yari amaze kuyibona, kandi ubuntu yahihibikaniye guhabwa akoresheje amasengesho, kwiyiriza ubusa, ibikorwa by'ubugwaneza no kwibabaza, yari yasobanukiwe ko ari impano idatangirwa igiciro runaka cyangwa se amafaranga. Ubuntu ni ubuntu. Kristo ashaka gususurutsa umutima wawe, ashaka gushyira ubuntu bwe mu mutima wawe, ashaka kukwereka yuko ibyo wakoze byose byahindutse bwa bushwambagara bufite ibizinga. Ibyo wakoze byose bitigeze biba ituro rirenze ituro rya Kayini. Yarangiza akakugira umwana w'Imana, akakugira abe, akemera kugira ngo aguhereze amahoro, agususurutse umutima, amahoro atavuye ku kindi, avuye ku bintu ugirirwa n'Imana. Ibyo uzana nanjye mbasha kuzana imbere y'Imana, kubwije ukuri ntabwo byadukiza, ariko icyo Kristo yakoze kirahagije, kiruzuye kugira umunyabyaha uko yaba ameze kose n'urugero yaba yaragezeho rwose, icyo kibashe kumukiza igihe yamwisunze. Emera yuko ibyo Kristo yakoze atabyikoreye, yabikoreye wowe, abikorera njyewe. Ntabwo ibyo yakoze yabyikoreye, yabikoreye wanjye, abikorera ikiremwa muntu cyose uko cyaba kimeze kose, igihe wemeye kugerambura amaboko bikaba ibyawe. Uyu munsi ijwi ry'Imana riraguhamagara, uyu munsi Kristo arahamagara kugira uruhare rwe mu bakobwa b'abanyabwenge. Abakobwa bari barakiriye ubuntu Imana, ni mu gitabo cy'Intambara ikomeye ipaji 284, bakiriye ubuntu bw'Imana. Ntabwo ari bwa buntu abenshi bavuga ubuntu, buntu nubwo buntu budahindura imibereho yabo, ni ubuntu bw'Imana bwatumye bakunda Kristo maze bemera kumvira Kristo. Ukumvira kwabo guhamya neza yuko koko bakiri ubuntu bw'Imana. Ariko mu mirimo yose ikorwa n'abantu, hari imirimo ikorwa n'abantu ibyawe n'ubuntu bw'Imana biri mu mitima, ariko hari n'imirimo ikorwa n'abantu idatandukanye n'imirimo ya gifarisayo, kuko iyo byahoze kuva kera kose. Nyuma yo kwakira ubuntu bw'Imana,
ngo bari bafite imbaraga mwuka muziranenge yabagiraga bashya bakiri ubuntu bw'Imana, ariko hari imbaraga mwuka muziranenge igomba kubana ikagendana igakora n'imitima yacu, tugahora duhinduka bashya uko bukeye n'uko bwije. Ngo kandi n'umucyo yabagiraga bashya kandi ikabamurikira, niyo yatumaga ijambo ry'Imana riba itara rimurikira ibirenge byabo n'umucyo umurika mu nzira abana b'Imana bacamo. Hasi kugira ngo basobanukirwe n'ukuri, bari barize ibyanditswe byera bafite gutinya cyangwa se kubaha Imana. Kwiga ibyanditswe byera ukabyiga wiyoroheje, uciye bugufi, ufite gutinya Imana, ufite kwiyoroshya muri wowe, nta kintu gifite agaciro nk'icyo ngicyo. Igihe cyose uzajya mu ijambo ry'Imana ukavuga ati rero Uwiteka ndi n'umuswa, ntabyo nzi, sinzi gutandukanya icyatsi n'ubururu, ugasenga nka rya sengesho Salomo yasenze, isengesho rikomeye rihora ku mutima, umwami nyamwami watoranijwe muri Isirayeli yose ajye gusenga avugemo, ndi umwana muto, sinzi icyiza, sinzi ikibi, sinashobora gutandukanya icyatsi n'ubururu. Maze arangije avuga ati Uwiteka umpe ubwenge. Yasabye ubwenge, nyamara ubwo bwenge nawe urabukeneye. Ukeneye ubwenge buturuka ku Mana, ukeneye ubwenge buturuka ku Mana, ukeneye umwuka w'Imana. Ngo abo bari bafite ngo bakomeje gushakashakana ngo kugira ngo basobanukirwe n'ukuri, bari barize ibyanditswe byera bafite gutinya cyangwa se kubaha Imana, ngo bashakashakanye umwete ubutungane bw'umutima ndetse n'ubugingo bwabo. Bashakashakanye umwete ubutungane bw'umutima, ibi bivuze iki? Igihe bumvaga imitima yabo idatunganiye Imana, ntabwo banyuzwe n'uko abantu babareba bakabashima. Uyu munsi uko abantu bambona n'uko bakubona bihabanye cyane cyane byihabya n'icyo uri cyo. Ibyo bize mu mutima wawe, bize mu mutima wanjye. Nzi uburyo ibitekerezo ntazi iyo biturutse, biza ntimenye ngo bije bite, ariko bikidumbukiza bikaza bikagera mu mutima, ibitekerezo bigahaba bikajya kure y'Imana, ku buryo igihe kigera nanjye ubwanjye nawe ubwawe ugataka ukavuga ngo ese nzakizwa nte. Abo bana b'Imana, abakobwa b'abanyabwenge, bari bazi neza ko gutungana atari ugutungana k'umubiri gusa ubugingo bwabo, ahubwo bagombe ubugingo kabutunganye n'imitima yabo itunganye, cyaka ubutungane bw'umutima ndetse n'ubugingo. Umutima uba udafite ikintu na kimwe kiwushinja, udafite ikintu na kimwe kiwurega, umutima utunganya Imana. Mwete ubutungane bw'umutima n'ubugingo bimeze bite? Mwene data, mushiki wanjye, dukeneye imitima itunganye, imitima iboneye. Ngo hahirwa n'imitima iboneye, kuko ari wo bazabona Imana. Ngo ninde uzahagarara ku musozi wanjye wera? Abafite imitima iboneye n'amaboko atanduye n'imitima ikiranuka, ngabo bazahagarara ku musozi w'Uwiteka. Abakobwa b'abanyabwenge rero bamenye yuko ubutungane bukenewe n'ubutungane bw'umutima bukenewe. Hasi ngo bari bafite ibyababayeho, buri muntu wese ku giti cye byari byihariye. Abo bakobwa b'abanyabwenge, uwo wari wabaza wese yabaga afite ibanga ry'icyamubayeho, byatumye yemera neza ko icyo Imana yavuze cyose ni ukuri. Umuntu utarahuye na Kristo ntabwo abasha kwemera ko Imana iriho, niyo abyemera abyemera igihe kiragera akabishidikanya. Ariko umuntu wese wagize amahirwe yuko yahuye na Kristo, Kristo akaba uwe nawe akaba uwa Kristo, uwo nguwo niwe wahishuriye koko ko Imana iriho, afite ibyamubayeho. Ni byinshi byatubayeho byatweretse Imana, twabonye Imana ibona nkubone, igihe yadufashaga muri byinshi by'ubuzima busanzwe, yaduhaye ibyo twayisabye, isubiza amasengesho twasenze, iturokoraho twabonaga yuko tutari burokoke, igihe twabonaga turi mu mwijima w'icuraburindi itamurura umucyo. Ibyo byose tugomba kubishimira Imana, kuko Imana ibyo ngibyo yarabikoze. Uyu munsi irongera igahamagara ngo hari ikindi gikomeye cyane.
hari ikigomba kukubaho nanjye kigomba kumbaho, ari cyo cya kindi twahereho. Nk'uko Intati yabivuze ngo yaragiye ajya imbere ya ntama w'Imana, abantu bazenguruka inkingi ari sizo ntama w'Imana, kugeza igihe abo bantu bagiriye ibyishimo biturutse kuko babariye ibyaha byabo, batuye ibyaha byabo. Imana ishimwe yuko idukorera ibikomeye kandi bitangaje. Ibyo byose bikatwegereza Imana kugira ngo imitima yacu ireherezwe kuri Kristo umunyembabazi, Kristo umwami wacu, Kristo umukunzi wacu ushaka ko twakira. Abo bantu rero bari bafite buri wese ibyabaye ku giti cye byari byihariye, bari bizeye Imana n'ijambo ryayo bidashoboraga gusenywa nuko batabonye icyo bari biteze ndetse no gutinda kwacyo. Umwana w'Imana yewe igihe kibasha kugera n'ibyo wari witeze nibe nk'uko wari ubyiteze, ariko iyo wahuye koko na Kristo by'ukuri, ntabwo igihe cyagera ngo ushidikanye kuri Kristo umwana w'Imana. Igihe cy'urugendo rwanjye nagiye ngira gushidikanya kuri byinshi, ariko niba hari ikintu ntari nashobora gushidikanyaho ni ikijyanye n'iki cyo kuvuga ngo Kristo yarapfuye apfira ibyaha by'umunyabyaha. Icyo ni ikintu kidashobora kuva mu bitekerezo by'umwana w'Imana wese wagize amahirwe yo kugira ngo amurikirwe na Mwuka w'Imana yerekwe Kristo. Ubasha gushidikanya ku bindi, ubasha gushidikanya mu mutima ukaba wavuga uti nkurikije ibiri kumbaho wabona Imana itankunda, wabona Imana ishaka yuko ngomba kubabazwa nkababara. Ibyo byo bitubaho ku bantu bose, ibyago byazaga kwisukaho wareba abantu uko bamerewe ukavuga uti wabona ibyanjye Imana inkunda, ariko ibyo byanjye n'imibereho y'ubuzima byo itabyitayeho. Ukavuga uti nibyo koko irankunda, ariko si bibiri kumbaho koko bite? Ariko reka nkubwize ukuri, ikintu cyonyine umuntu atabasha gushidikanyaho ni igihe yababariwe n'Imana, icyo ntabwo abasha kwishidikanyaho, ntabwo bishoboka. Ubasha kuba uvuga ngo igihe cyarageze ni ha Satani nkora ibyaha ngira nti, ariko wabariwe n'Imana, ibyaha bye byose by'icyo gihe cyashize cya kera nta na kimwe aba yibuka. Urugendo hari igihe rukomera rukagukomera nanjye rukankomerera, ku buryo igihe kigera nibaza kuvuga ndetse sinataye Imana ntibyarangiye, ariko ibijyanye n'icyabaye, icyabaye ku muntu ku giti cye akaba azi ko Imana yambariye ibyaha byo mu gihe cyashize. Kristo nasobanukiwe neza ko ari umunyembabazi kandi wapfuye kubera ibyaha byanjye. Nkubwije ukuri, icyo ntabwo kigera kiva mu mutima. Ibyaha byawe byose by'icyo gihe nta na kimwe wibuka. Abantu bari bafite ibibazo byabaye ku giti cye byihariye, byatumaga no mu buzima bwari bukomeje imbere, iyo yabaye amendezo kugira ngo ikomeze ibasunike babone Kristo nk'umunyembabazi. Icyampa uyu munsi Kristo akagukorera bikomeye, icyampa uyu munsi Kristo akakwegera, uyu munsi Mwuka w'Imana agakora ku mutima akabirehereza kugira ngo utumbere mu Mana. Icyampa uyu munsi muri njye nawe hakavukamo icyifuzo kiruta ibindi, aricyo cyifuzo cyo kwifuza abana na Kristo. Icyampa uyu munsi mu mutima wanjye n'umutima wawe hakazamukamo kwifuza Kristo nk'uko imbaraga ziyahagizwa no kwifuza amazi muri Zaburi ya 42. Kristo nawe ariteguye, ashaka yuko ukizwa kuruta uko ubishaka. Ese buriya reka dutekereze kuri wa mwana w'ikirara. Umwana w'ikirara ngo yaragiye ava iwabo, arangije aragenda ngo agende, ariko ngo yakomeje kubana n'umutima wa se. We agiye mu rugendo rwe ari gukora avuga ngo sinzahagaruka atifuza iwabo. Uza ko umwana yagaruka
yumvaga uwo mwana yaguma mu rugo. Muze kwandika muri comment. Yego rwose. Ise yumvaga uwo mwana yaguma mu rugo ariko umwana agashaka kugenda. Ibi bikwereka yuko Imana yifuza ko dukizwa kuruta uko tubitekereza. Umwana w'ikirara igihe yagarukaga amaze kwisubiramo, ise yaragiye aramusanganira n'imbabazi aramukomera nk'ikintu se yari ategereje mu buzima bwe bwose. Hariya ise yaravuze ati nubwo nakwipfira, nta kintu na kimwe gishimisha Imana nko kubona umwana w'Imana agarutse akagaruka mu rugo rwa se. Byashoboka yuko umaze igihe warahabye waragenda ukagera kure cyane, ariko kuva wagenda icyo gihe uwo munsi wagiye kugera n'uyu munsi mu rugo kwa so, iso ahora ari ku irembo ategereje ngo arebe ko wahinduka narangiza aze kumusanganira. Nuko bimeze, niyo reyalite y'urukundo rw'Imana, ihora iteka ryose ategereje kugira ngo ugaruke. Kuva wagenda umunsi wa mbere wateye intambwe yo kuva mu bwoko mu bana b'Imana, ukemera gufata inzira yakugize nk'ukuri uyu munsi. Mwene data mu rugo kwa so barategereje, bategerejanyije amatsiko kugira ngo ugaruke. Ngwino garukira Imana, nayo irakwakira kandi iraguha imbabazi. Buri wese nabwifuriza kugira ngo abashe kugirira agaciro muri Kristo. Buri wese namwifuriza kugira ngo abashe kugirira inyungu mu maraso ya Kristo yemeye kutumerera i Karuvari. Ndarika buri wese kugira ngo twemere twakira imbabazi z'Imana, kugira ngo twemere twisunge Kristo, kugira ngo twemere twakira igitambo cy'i Karuvari n'ikirangiza kidukize. Igihe kiri hafi Kristo agaruka ku ntebe y'imbabazi, ariko uyu munsi arakurarika mwene data kugira ngo aguhe amahoro. Uko waba umeze kose, ibyo waba warakoze byose, ingaruka zimuhereze arazirengera, arakuzi kandi aragukunda. Nicyo nkwifuriza, nanjye nifuriza mu izina rya Yesu. Amen. Mureke twicishe bugufi maze twambaze Imana. Data wa twese udukunda uri mu ijuru, Mana yacu twongeye kugushima muri uyu mwanya, dushima kuri Imana, Imana yaturemye, Imana yaducunguye, ugatanga umwana wa Yesu Kristo kugira ngo apfire ibyaha byacu. Witeka tuje imbere yawe kuko turi abanyabyaha, turi abanyantege nkeya, turakwinginze kugira ngo utweze kandi udutunganye. Mitima yacu uyidohore kugira ngo twakire Yesu Kristo atubere umuyobozi utuyobora. Twemere ubuntu twagiriwe maze dukizwe nabwo. Muri uyu mwanya turashima cyane kubwo ibihe byiza waduhaye, ibihe byiza byo gusenga, ibihe byiza byo kumva ijambo ryawe. Turakwinginze ngo iri jambo tumaze iminsi twiga ribashe kudukiza, ribashe gukiza imitima yacu, ribashe kuduha ibyiringiro Uwiteka, kugira ngo twe kuzaba nk'aba bakobwa batanu b'abapfu, ahubwo tube abakobwa b'abanyabwenge, twiga ijambo ryawe, turibike mu mitima yacu, ariko twuzuzwe n'umwuka wera kugira ngo atuyobore, kugira ngo atwigishe kandi atuyobore inzira zose tunyuramo. Mubyeyi mwiza, tuzi ko hari benshi bagiye bagwa bizeraga ko bakomeye mu by'umwuka. Witeka twebwe turi bande badashobora kugwa? Abakomeye cyane, abakurambere bacu bagiye bagwa bagasubira inyuma. Witeka turakwinginze ngo uduhe kuba maso, twirinde tutagwa twumva yuko dukomeye mu bya mwuka. Komeza kubana natwe, komeza kugendana natwe, reka iri jambo ritubere iridukiza,
rigiye kuzaba rizadushinja imbere yawe. Ntituzabe mu bazaba bashaka kwihisha, ahubwo tuzagusanganire dufite ubwuzu, tuvuga tuti ngiriye Imana yacu twategereje kuva kera iraje. Ngaho rero komeza ubane natwe, uzayobore buri muntu wese muri iki cyumweru, gahunda zose zose tuzishyize mu biganza byawe kugira ngo uzaziyoborere. Uzayobore abagaragu bawe n'abaja bawe Data, bitangira umurimo wa buri munsi, batanga ibihe byabo, bagatanga ibyabo kugira ngo umurimo wawe ujye mbere, kugira ngo bataramenya ubutumwa babashe kubumenya. Ngaho rero komeza ubane natwe, uduhe umugisha wawe, kuko tubigusabye twizeye kubiduhaye. Mu izina rya Yesu Kristo, Umucunguzi wacu, tubisabye ubuntu. Amen.